Ndabashuje mwese abadukurikiye abakurikiye ibiganiro dutanga hano kuri TV yacu ni 7 Septum TV. Amazina yanjye ni Vidasti K. Nishimiye cyane kubana namwe uyu munsi rero nkaba nabateguriye ikiganiro cyiza cyane, ikiganiro kiri bushimishe buri muntu wese uri kugikurikira. Uyu munsi turaganira ku gasimba bita Honey Badger. Agasimba bakita Honey Badger. Honey Badger ni agasimba nk'uko mukareba aho ngaho ku mafoto, ni agasimba kaba muri mu bihugu bishyuha bikunze gushyuha, urugero muri Afurika twavuga nka Namibia. Akaba ari agasimba kazwiho udukoryo twinshi, niko navuga cyangwa se ibintu byinshi. Honey Badger, mbere y'uko ntangira kubabwira ibyo ikora, uburyo kagasimba kabaho, mushobora kuba mwararebye filimi ya Sagatwa. Iyo yangayise Sagatwa mu Cyongereza bayita ngo Gods Must Be Crazy. Muribuka ukuntu karyaga urukweto rwa wa mugabo bakagenda, wa mugabo wari warasigaye muri buriya bwami bwo kwa Sagatwa. Ni kari agasimba kafashe urukweto baragenda, bagenze urugendo rurerure cyane. Ushobora kuba ufite amatsiko ngo ubundi aka gasimba ni bwoko ki, aka gasimba kabaho gute? Kari agasimba Honey Badger ni agasimba gatunzwe no kurya ubuki, niyo mpamvu banakita ngo ni Honey Badger. Urebye ubuki nibwo niyo ndyo yako ya mbere, ariko noneho karya n'ibindi. Gashobora kurya inzoka, gashobora kurya imbeba, gashobora kurya izindi nyamaswa izindi zishe, gashobora ndetse no kurya n'inyoni rimwe na rimwe iyo kayibonye ikayiciye urwaho. Honey Badger ni agasimba gakunze kwihagararaho, nicyo kintu kazwi kuba kari très féroce comme on dit en français, cyangwa ferocious animal mu Cyongereza. Ngo ni akanyamaswa gateye ubwoba, gakanga n'izindi, yaba ari intare ishobora kukegera, yaba ari impyisi. Muzi ubukana bw'impyisi, muzi ukuntu impyisi igira amahane, ntabwo ishobora kurya Honey Badger. Honey Badger rero ikindi kintu izwiho gikomeye cyane ni uko yica n'inzoka. Gashobora kwica inzoka iyo ariyo yose, yaba ari viper, yaba ari uruziramire, cyangwa se imbarabara, cyangwa se shira, cyangwa incarwatsi, cyangwa n'izindi muzi nyinshi, gashobora kuzica. Ikindi kintu noneho giteye ubwoba kuri Honey Badger, Honey Badger ifite umubiri cyangwa se ubudahangarwa ku bumara bw'inzoka. Ni kamwe mu dusimba duke dufite ku isi, umubiri wako ushobora guhangana.